mvuka muri aba bana 11 mama yitwa Nyiramategeko Costas navutse wacu abe cyumba cy'amasengesho ndenga kuri ndenga kunkuru moje ndenga kuri ndenga kunwa espace ndakunwa byere ndenga kuri ndenga kunwa mugo ndenga kuri ibyo decote sayirimo ndenga kuri ibyo byose mba mu buzima bugoye nangira kujya kubyina muri MTN na sunda ndi mu bantu bagerageje kujya muri Freemason nabo bita Illuminati must able ndiruka byari bihe bikomeye byari bihe bigoye naringa ngo n'umuma w'umusilamu kazi arambwira ngo tarufite na talent ufite ndishuwa neza ko yakuzamura nari mfite gusohora imistari ngagu himbira ndirimba kwa kanya ariko hanyuma y'igihe sigiye na nyuma y'igihe sigiye this is my time kuko Yesu yanyuzemo bibiri musanzwe mu nyumba n'ubwa mbere nawe ubuhamya nka naririmba kuri televiziyo kuri televiziyo mu nkureba live hari kindi mana yanyibukije mu minsi ishize nibuka ko nakoze ubukwe nta n'igiceri cy'ijana afite nibuka ko nubatse urugo nta kintu ufite nibuka nubaka urugo amagambo bavuze baravuze ngo iriya ngegera uriya mwana yikuririje zamubasha ariko hanyuma y'imbaraga z'abantu hari power the lord hari imbaraga zima hari imbaraga zima mu kintu utigeze wifuza bikaba bituma nge fostance uba mu bintu mu buhe utigeze ubamo ariko nyuma y'ayo mabaraza nyuma y'ubwo busambanyi bwakunaniye nyuma y'uru rumogi rwakunaniye nyuma y'ubusinzi bwakunaniye nyuma y'ubutinganyi bwakunaniye hari Yesu uje kukurohora hari Yesu uje kugufata no gutangariza wa mugeyi we umaranye igihe amarira umaranye igihe umubabaro ariko Yesu aje ku buzima bwawe nge na nuzuye ngumva ndi imyoto ndi wese mana wariko mana warakoze ngumva nahengetse igitugu ndi kumwe na bebe hano n'indi hano numva nuzuye ndi kumwe n'utwana ngumva ngenda nabirangize nabyuzuza ariko mana ugira neza reka mbabwire n'ahandi mana itakura umuntu na n'ahandi itageza umuntu isi yabyemera itabyemera niba ufite umwana wawe umugambi ari umurumogi imana izamukurayo niba ufite umugabo yarishwa n'itabi wowe wibabazwa n'icyo senga wizeye imana izamuvanayo kuko naca imana idashoboye naca imana idashoboye mbere y'igihe sigiye na nyuma y'igihe sigiye this is your time nubwo muri aya mabaraza hari ibimuga hari ibipfamatwi hariho impumyi hariho ibirema hariho ibinyunyuse ntabwo nzi urwara urwaye ariyo ntabwo nzi iyo ndwara igihe uyimaranye birashobora kuba ari kanseri birashobora kuba ari asima birashobora kuba ari diyabete ariko irambwiye ngo izo nyama zakuryaga aya magufwa yakuryaga acira umuti mu izina rya Yesu acira gukizwa n'imana mu izina rya Yesu acira ubuzima mu izina rya Yesu kuri Rembo TV wabonekeye kubohorwa kuri Rembo TV imana irakuzuriye kuri Rembo TV imana iguhereye umwana kuri Rembo wowe kurikira wizeye usenga n'umutima umenetse utinye cyane igisa nacyo imana izagukunze w'imana nyir'imbabazi data wa twese nuko haruwiyambuye ubwiza bwose yambaru muvumo wose n'ubibwanje yanunse nabibere naruwo gu Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV reka tubasabire umugisha mwebwe mwese mudukurikiye tubifurize umugisha w'Imana mwebwe mwahisemo neza mugahitamo Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV ni yanyu ni ya twese ariko kandi by'umwihariko reka shimira abantu bari mu Burayi bari muri Amerika bari mu Rwanda mwebwe mwese mwahisemo neza buri muntu wese agira irembo rye kandi agira nuko azaricamo ariko kandi munibuke yuko Yesu yaravuze ngo ni gerembo iyo winjiye mu irembo yukoze subscribe utangiye kwinjira mu irembo ryo mu bwami niyo mpamvu twabwiye ngo tugiye kujya tubazanira abantu bafite icyo bafite
kugira ngo babahe. Niyo mpamvu rero muri siroga yacu tuvuga ngo ni holistic of the life, n'ubuzima bwuzuye. Ubuzima bwuzuye rero habamo ibintu bine by'ingenzi tuzagenda tubigarukaho, ariko haba harimo no gukura mu buryo bw'umwuka, harimo kandi no kugira icyo ugira muri buryo buri finance, hari n'ikindi twita education cyangwa se ubumenyi, wisdom education. Turi kumwe rero n'umuhanuzi ukomeye, n'umuntu Imana yahamagaye, Imana irimo iramukoresha ibintu bikomeye muri bihugu by'ibiyaga bigari, ndetse nabo mu Burayi bagiye baduha ubuhamya bakatubwira ko Imana ikora na nawe. Rero ni ugiye kutuganiriza ijambo ry'Imana. Ndamwakiriye, ni umuntu ukiri muto ariko ufite ijambo ry'Imana. Reka atangire dusuhuza, hanyuma mufashe tumuhe ikaze nk'inshuti zacu zo kwirembo ryera. Karibu. Turabakiriye, turabasuje mu izina rya Yesu, kandi tunejejwe n'Imana ku bwanyu. Mwebwe mukomeza gukurikira Irembo TV, mufite umugisha ukomeye udasanzwe, kubera ko mwahishiriwe ibanga rikomeye ryo kwakira ubutunzi bwanyu bw'ubwami bw'Imana. Murakoze. Amen. Nitwa Njamuhoro Eric, ndi umupapa ndubatse, mfite umugore n'umwana umwe. Yesu yaratuzahuye. So God bless you. Thank you. Nagira ngo hanyuma tumusengere, tumushyire imbere y'Imana, ariko iki nicyo gihe cyawe cyo guhura n'Imana. N'ubuhanuzi bumanutse nonaha buje kuguhuza n'Imana. Imana igiye kuguterura ahantu wari uri, igushyira ahandi hantu. Mana, ndagushimiye kuri Imana ishobora byose. Ndagushimiye kuvuga bikaba wategeka bigakomera. Uyu mwanya ikigiye kubera ku Irembo Ryera ari ufunguye aka kanya, ari usanzwe yumva Irembo Ryera, nawe n'igitangaza kigiye kumanukira ubuzima bwe mu izina rya Yesu. Amen. Karibu nyakubahwa mukozi w'Imana. Reka dusome igitabo cy'ubutumwa bwiza uko cyanditswe na Yohana, ibice bitanu murongo wa kabiri, tukumve icyo umwuka avugana natwe. Haranditse hati, kandi Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hari ikidendezi mu ruheburayo cyitwa Betisida, cyariho amabaraza atanu. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi barimo impumyi, ibirema n'abanyunyutse, bari bategereje ko amazi yihinduriza. Kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahindura amazi, nuko umuntu wabanzaga kujya mu mazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye. Amen. Ariyo yose. Amen. Twakeneza ijambo ry'Imana. Tushimiye Imana. Ankunda kuririmba, sinjya nkunda kuvuga icyanditswe cyangwa gusobanura amagambo y'Imana. Ndabanje kuramyaho gatoya. Birashoboka ko ndafite ijwi ryiza nk'uko ubitekereza, ariko umwanditsi yaranditse ngo ijwi Imana yishimira nirimeze ute? Nirihe ijwi Imana ishima? Ijwi Imana ishima ni ijwi rifite umutima ufite inzira zigana i Siyoni. Riramanyarira, rifite kuramya Imana ribikunze, kandi umutima utabarwaho gukiranirwa. Kuko maze kumenya neza ko hanyuma y'ibihe habaho ubuntu bw'Imana. Hanyuma y'ibyari biguciye intege, hanyuma y'ibyari bigukuye umutima, hanyuma y'ibyari byakwadeko bifite ahantu bikuvanye n'ahantu bikuteretse, hari ukuboko kw'Imana n'imbaraga z'Imana. Nyemerera tuzamurane, turamya hamwe nge nawe, twumve icyo Imana ishaka ku buzima bwawe. Umvita tumye mpinduka nkitwa umukunzi w'Imana, nyir'imbabazi Data wa twese. Nuko haruwiyambuye ubwiza bwose, yambaru muvumo wose n'ubibwanje, yankunze nabibere naruwo gupfa, niwe ya muje mimana
shima ni Yesu zina riyoshe ni we nzirata ni Yesu zina riyoshe ni we nzirata yangunse nabibereye naruwe gupfa niwe ya mushemi mana ubu ndashima ni Yesu zina riryoshe niwe nzirata ni Yesu zina riryoshe niwe nzirata hejuru y'abami ndetse n'abatware hejuru y'abakomeye hejuru y'ibizima n'abamarayika hariho Imana ikomeye iri hejuru y'abahanuzi umwami aruta imfura zo mu isi ibyaremwe byose nta na kimwe kitaremwe n'ibiganza bye bamwe biringira amagare n'amafarashi abandi biringira ibigirwamana ariko twebwe twebwe Imana twiringiye iri hejuru ya byose haleluya bamwe biringira imiryango ikomeye abandi bakiringira PhD na Matriz abandi bakiringira Masters na Licence abandi bakiringira kuvuka ahantu hateye ubwoba hakomeye bamwe bakiringira ba onke na ba masenge ariko twebwe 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 abamenye Kristo twebwe bacunguwe n'amaraso y'umwana w'ina twebwe abazuwe twari dupfuye twebwe abibutswe twari twaribagiranywe twizeye Imana itarya ruswa twizeye Imana itagihinduka twizeye Imana ititiranya amazina twizeye Imana yadusanze turi ingegera twizeye Imana yadusanze turi imbwa twizeye Imana yadusanze nta byiringiro by'ubuzima irangije iravuga ngo mubeho tukabaho haracyari ibyiringiro ko nubwo data na mama yansiga Imana yanarurikangira umuntu muzima hari ibyiringiro k'inzira zari zarafunzwe Imana yakongera igafungura inzira zibashasha reka nkubwire mwene data kurira no guseka biraturana kwanywa no gukundwa biraturana guhomba no kunguka biraturana gusekwa no kudepo olesanse no kwegererwa ubwiza bw'Imana biraturana kuba umuntu yakwanze si ikibazo ahubwo kuba Imana yakwanze byakubera ikibazo gikomeye niryari uzitwa umwana w'Imana niryari uzarokorwa n'Imana niryari uzakizwa n'Imana n'igihe uzaba wavuye muri urya bakarudayi n'igihe uzaba wanze icyaha n'igisa nacyo n'igihe uzaba uvuye mu matiku n'igihe uzaba uvuye mu maminiminina n'igihe uzaba uvuye mu kwadeko enesanse yusubye yasaye ibice bitatu umurongo wa cyenda aravuga ngo ishusho yo mu maso habo niwo muhamya wo kubashinga ibyaha beruye rekotisitasi ede bonefaya Yeremiya 10:24 aravuga ngo azabona ishana ba Edomu ndetse n'ab'Ibiyuda n'abiyogoshesha ingohe z'imisatsi ya bibera ngo abakobwa b'isiyoni bagenda bajinze amajosi bagenda n'amaso y'ubuhehesi bagenda n'ubwibone bambaye imisheko onekara ngo bafite ngo inigi z'amabara meza ngo impeta zo ku mazuru n'izo ku madesitanse n'izo ku matwi
zo kumaguru nashaka kukubwira kuri izimeta izimeta nageho agiye ugatega izuru ryawe ubishimye ugatega izuru ngikunze ugatega izuru n'umutima mwiza bakarifumura ryaravutse nta ntenge rifite bakarifumura ryaravutse nta kibazo rifite icyo gihe imana niza kugutwara izagutwara uko yakuremye nizigasanga uko yakuremye hari icyavuyeho izagusiga kuko uca utari uwayo Tosekitaya baya zainest. Narumunu. Taruzi kimana ya njiri na neza. Sinarinzi kona akizuwa ngabandi. Narinzi kona kugira ya magambo ni mungugira. Mvuka muwa na chumi nuhumge. Njaragwa na baga wabiri. Murawa baga wabiri. Harimu watei na nuwa yikujishe. Muyani magambo ndi chinya rukundu. Tokesita la baya sansi. Hari ubuzima wisangamo utarigeze ugira uruhare rwo kubuhamagara ukisanga muri situasiyo utigeze wifuza ariko hagati aho ngaho wakuyemo umugambi w'ikimana yifuzaga ku buzima bwawe kuba wavuka utazi uso si ikibazo ahubwo ikibazo ni ukuvuka utazi uso n'umenye n'Imana icyo ni cyo kibazo icyo waba uri cyo cyose ukunda imana icyo waba uri cyo cyose wubaha imana ntabwo uzigera urwana urugamba kuko ushinzwe kurwana arahari arahari my friend data wandeze nakuzambwira ngo nzapfa ndi kamya y'imbwa murambwira ko ntacyo nzigera nimarira ariko nashaka kubwira ko ijambo umuntu wese yakwatura ridafite agaciro kuko iryo imana yavuze ku buzima bwawe ni ku by'inshuro zirindwi iryo abantu bakuvuze ntabwo uzigera uba icyo mu runaka ashaka kuba cyo nta nubwo uzigera ugendera mu by'isi ishaka kugenderamo uzaba icyo imana yifuza kuba cyo bwana sifuwe sa lekota ya zayide bone stance ekuru enekida stance mvuka muri aba bana cumi n'umwe mama yitwa nyiramategeko costas navutse iwacu wa mu cyumba cy'amasengesho ndenga kuri ibyo njyakunywa urumogi ndenga kuri ibyo njyakunywa enestase njyakunywa byeri ndenga kuri ibyo njyakunywa mugo ndenga kuri ibyo dekotisayirimo ndenga kuri ibyo byose mba mu buzima bugoye ntangira kujya kubyina muri emutiyeni na sunda ndi mu bantu bagerageje kujya muri firimaso nabo bita eliminate imasiti ebo ndibuka byari ibihe bikomeye byari ibihe bigoye narindanywe n'umuma w'umusilamukazi arambwira ngo tabu ufite na talenti ufite ndishuwa neza ko yakuzamura nari mfite gusohora imisitari nka guhimbira indirimbo ako kanya ariko hanyuma y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe this is my time kuko yesu yanyuzemo nari mfite indirimbo nari naranditse yitwa gesitori ni amateka nanyuzamo gato kugira ngo mve ko hari ahantu imana ikura umuntu nanyuzamo gato mve ko nakure cyane imana itavana umuntu nta n'ahantu heza cyane imana itashira umuntu mubyeyi ufite agahinda k'umwana wawe wimutota amagambo wumubwira nabi ahubwo fata igihe usenga upfukame ujya ku birenge imana izamukiza imana izamukurayo ndibuka icyo gihe yari igihe cyo kwamamaza FPR narindi rusizi niwo munsi wa mbere nasize indirimbo yanjye hanze nanyuzamo gato ntabwo ndaba nandukiriye akoresha kukumvisha ibyo imana ikora biratangaza nta n'uwamenya uko biri wihangane nasubijemo gato inyuma uko nashaka kukubwira imana undebe wumva hano navuye n'ibyo mvuga wumve ko bifitanye isaha imana iguha umugisha nshya bana bo mu rwanda dufatanye twese twuhuze umutima twubakurwa tubyaye guverinoma y'igihugu cyacu cy'u rwanda yatuzaniye umubyeyi perezida paul kagame atwubakira imihanda myiza iteye imbere igihugu cyacu cy'u rwanda cyari cyarahejwe inyuma n'amateka uyu munsi kiri imbere sitori yanjye ni ukurata igihugu ni ukurata u rwanda rwatubyaye muze twubake duhuza amaboko uwo ni wo njyewe wa kera uwo ni njyewe wa kera ariko uyu munsi ndashaka kukubwira yesu uhindura amateka ndashaka kukubwira yesu uhindura ibihe
Yesu yarafasha aminura umwana musha anirira icyarimwe uyu munsi sindasinginywa mugo singinkuru umugi mvuga Yesu wazuye akangiza akamereza ubuzima buzima bufatika yanyubakiye urugo uyu munsi ndi umugabo ni papa Abigail papa Joy mu rugo rwanjye ndashima rurema wa manza akashira hakama kumuvuga no kestita yabaye urumva ko naha n'Imana itakura umuntu urumva ko nabuzima Imana itakuramo umuntu urumva ko nacerekezo nacimwe Imana itaguterekamo nari mfite dread ku buryo kumbwira Imana numva guteye iseseme najyana naga ipacha piridasi mu mufuka njyana n'icupa rya konyage mu mufuka rya troa rirangira rigura sisimiri rigura 600 njyendana my god njyana n'icyo bita laibani nafunga laibani ngumva nduzuye nakubita fratikepu ngumva nduzuye nakubita hobringi ngumva nduzuye nagenda nakubisamo big down ngumva ndi bogara ariko mu bogari bwa mbere ni ugutunga kristo mu buzima bwawe agaciro ka mbere ni ukugira Imana muri wowe icyo uri cyo nubwo wawe uri ku rwego rukomeye mpuzamahanga udafite Imana uri umupfu Bibiliya ivuga ngo nkunda abahungu n'abashakana umwete bose bazambona kuba ngo ntabwo ariko bizahora kuba mutegereza ngo cereka bava mu isezerano ari inama bibiliya musanzwe muri nyumba n'ubwa mbere nahuze ubuhamya nka naririmba kuri televizion kuri televiziyo mumureba live hari ikindi Imana yanyibukije mu minsi ishize nibuka ko nakoze ubukwe nta n'igiceri cy'ijana afite nibuka ko nubatse urugo nta kintu ufite nibuka nubaka urugo amagambo bavuze baravuze ngo iriya ndegera uriya mwana yikuririje zamubasha ariko hanyuma y'imbaraga z'abantu hari power the lords hari imbaraga zima hari imbaraga zima hari imbaraga zima ndibuka ndi prima utaniri gusenga mana yarambwiye ngo wisengere ubukwe kuko ubukwe naraburangije ahubwo sengera nyuma y'ubukwe utegereje kuseba utegereje kumwara utegereje kuzaseba uziruka ku musozi uzategereje kuzasara agutegereje mu nyuma y'ubukwe ndagira ngo ngubwire ngo imbere hawe Imana ihareba kuruta ukureba imbere Imana yarasiedra ireba ireba ibyako kanya ariko Imana yitegereza ireba ibiri imbere bizakurikiraho mana we ndafashijwe mwene nyiramategeko tosai ele bosta sayinimo leko ota no abantu ngo bakwanze kwangwa bituranye no gukundwa kwangwa bituranye no gukundwa gukodesha bituranye n'inzu yawe kugenda n'amaguru bituranye n'imodoka gusaba rifuti bituranye no gutanga rifuti kuba wakwambara ipantaro imwe si ikibazo kuko bituranye na garderobe kuba uyu mwana utarabona umwana si ikibazo kuko bituranye no guterwa inda ukabyara le coste de ma le sta efosance edra mani ni nduru y'amateka uyu munsi ndi umugabo uvuga ibya kristo uyu munsi najya iwanjye ngafungura firigo nka w'amazi akonje uyu munsi fungura televiziyo iwanjye navutse kwa nyiramategeko na twagire yezu nane biba muri sari wacu uyu munsi nicara kuri divijini ryarapfuye hari igihe Imana yisha dayimoni n'isigaye igatangariza ngenzi yayo ikayibwira ngo ubundi uracyarahangaho mariki ko twebwe twamaze gusha ko twebwe twapfuye twahunze wowe uramara iki hano yari ikindi Imana ikora kikirukana abadayimoni utarasenga leko taya zayine monedra lese taya ma lest eko deisi dusomye igitabo cy'ubutumwa bwiza uko cyanditswe na Yohana gifite temi ivuga ngo hanyuma y'icyo kidendezi hari inkuru nziza wumvishwe mu buzima bwawe hari Yesu uje kugutera hari utinze ngo bibiraba ngo hanyuma y'icyo minsi hari iminsi mikuru i Buyuda ngo Yesu ahaguruka ava i Buyuda ngo elekota ya zayidi binifo ahaguruka yerekeza i Buyuda ngo ageze i Buyuda ngo ahasanga ikidesitansi ikidendezi cyari cyegereye amabaraza arindwi muri aya madesitansi muri aya mabaraza atanu ngo buri baraza ryari riho buri murwayi ntabwo nzi uburwayi urwaye ubwo ari bwo uburwayi bushobora kuba wihana ubusambanyi ukabusubiramo ubu burwayi bushobora kuba ugira urwango rwo mu mutima
mutima waranze kugira urukundo ubu etaya side beautiful iribaraza ibaraza rishobora kuba ryarakubereye ingorabahizi rikaba rituma umunsi ku munsi wisanga mu kintu utigeze wifuza rikaba rituma nge fostance uba mu bintu mu buhe utigezwamo ariko nyuma yayo mabaraza nyuma y'ubwo busambanyi bwakunaniye nyuma y'uru rumogi rwakunaniye nyuma y'ubusinzi bwakunaniye nyuma y'ubutinganyi bwakunaniye hari Yesu uje kukurohora hari Yesu uje kugufata na gutangariza wa mugeyi we umaranye igihe amarira umaranye igihe umubabaro ariko Yesu aje ku buzima bwawe nge na ntabwo nsi impamvu urarurira ariko afuta yayo marira afuta y'uwo mubabaro nyuma yako gahinda mbonye Yesu ku buzima bwawe mbonye ikiganza cy'Imana kigukoraho Imana irambwiye ngo ngubwire muri aka kanya ahantu wari utinzurira Imana ubona kuza kuguhoza amarira umaze ijya wumva ibintu bizamuka mu maguru bimeze nk'ibisefeneba bimeze nk'ibinya bikaza bizamuka nk'amashanyarazi ukumva imitsi iribanye irafunze ukumva amavara akuriye ariko hari Yesu kuvanye ku kidendezi hari Yesu uvuze ngo ikorere uburiri bwawe ugende hari Yesu uvuze ngo haguruka wideposta widegembye mu munezero Imana ikuremeye widegembye mu byishimo Imana ikuremeye hari inkuru nziza Imana ikuzamuriye ntabwo nzibagirwa umunsi mama yamenye ko nari naragiye muri Freemason ni umunsi bari bari masengesho y'iminsi irindwi ndi busubireho twari buca mu rumonge ibujumbura hari ahantu hari ikibuye kirekire kinini cyane hafi y'amaso hariya mu rumonge niho twari tugiye niho twagombaga guca tujyaho bwa mbere abantu bayoba ngo ikuzimu habaho reka ngo usobanurire ikuzimu hariho ikuzimu niba kubwira ikuzimu uzamenye ko ikuzimu ari ahangaho uhagaze uri ikuzimu ni ahangaho uri ndasobanura mu buryo bubiri uburyo bwa mbere niba Imana imanuka igakorera mu biremwa byawe yaremye hano ku isi satani nawe ufite abana akoreramo ku isi Imana ikorana nawe mu buryo bw'umwuka igendera muri wowe mu buryo bw'umwuka isenyera muri wowe mu buryo bw'umwuka itegekera muri wowe mu buryo bw'umwuka satani nawe ufite abakontorora mu buryo bw'imyuka atari umwuka bo badutwaraga badutwaye turi abana 21 muri aba bana 21 umwe yahise afata umureba tubera igitaro ku isi yo babibonaga uyu mwana ajya gupfa mu butaka bwo mu isi mu bwenge bwa bisi yapfuye ajya muri tuwareta akadahinyo agahekenya akarya za kamira apfa dayimoni imutegetse kuri ripironi umuriro umukubitira ku ipironi ahita yuma ako kanya bajya gushingura ni ibintu twabonye Bibiliya ivuga ngo nujya kwibeshera Imana izabiguhora haranditse ngo nugira icyo ugabana muri iki gitabo cyangwa ukongera ibyago bigikubiyemo zabigushira ku mutwe uko bikurikirana njyewe nari mfite navuga ko nari mfite size cyangwa kondisiyo yo kuba natanga mama akambera igitambo nkaba umusitari nka mama nkaba superstar international kuko muri muzozi nari mfite numvaga ngomba kuzicana na 50 cent tugasangira cya weed tugasangira urumogi nibura mwumva niyo fiyeri ifite mwumva niryo rahari ryanjye mwumva nibwo buzima bwanjye niyo tageti nari mfite iyo najyaga kuri stage namaze gufunga nuzuye nafataga microphone ngayihengeka nari mfite system nayifatagamo mana we nari mfite system nafatagamo microphone imikorofone nayo uzamura gutya uzabona kenshi rimwe na rimwe hari ibimenyetso bikoreshwa muri Freemason ikimenyetso cya mbere kiza kimeze gutya icya kabiri kiba kimeze gutya ibi ni ibimenyetso abasitanizi bakunda gukoresha ibimenyetso bifite 666 iki ngicyo kimeze gutya 365 iyo twanaga kuri stage twabazaga gutegwa hano twese twabazaga guhana push push ari abantu batarimuza kubyumva kuko nabivuze mu mvugo ijyanye na slang yabaho hanze push ni ukuza nkahita zamuca nkahita duhuza igitugu cyangwa tugahana ibirenge gutya tukongera na gutya tukagera gutya tugahuza akabona ukuntu
iyo ni strength iturutse kuri stanis ku mbaraga z'imyuka mibi ariko mana icyo ngukundira ni uko utameze nk'abantu washize ibanga ryanjye nawe kure y'amaso y'abantu erega ubutayu bwatumye ibiganza byacu bisigara mu ubusa turatoze ko cyane ngo ntiduhinge kandi dutu reko taya sayidi binifo ariko mana icyo ngukundira ni uko utameze nk'abantu lo sayidi bene kirayi de sansi nibutse iyo navuye nibutse ubuzima nabayemo nibutse uburyo nagendaga my god we give you the glory we worship you our lord you are worthy to be praised urakoze mwa ntabwo nari nzi ko nyura kukubwira ibi ntabwo nari mbizi sinari mbizi ko nabikubwira hari ingendo nanarihaye nyemeranye nyikwereke ariko yesu agira neza pasita naje kubwira abantu imana ikora naje kubwira abantu imana ihindura najyaga mpagarara nkagenda narahigetse igitugu nkagenda muri silenge zitandukanye ngumva nuzuye ngumva ndi imyoto ndi wese mana we ariko mana warakoze ngumva nahengetse igitugu ndi kumwe na bebe hano n'indi hano numva nuzuye ndi kumwe n'utwana ngumva ngenda nabirangije nabyuzuza ariko mana ugira neza reka mbabwire ni ahandi imana itakura umuntu nta n'ahandi itageze umuntu isi yabyemera itabyemera niba ifite umwana wawe umugambi ari umurimo ujya imana izamukurayo niba ufite umugabo yarishwa n'itabi wowe wibabazwa n'icyo senga wizeye imana izamuvanayo kuko ntacyo imana idashoboye ntacyo imana idashoboye mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe this is your time ntabwo narenze ko uyu munsi navuga imana uko kuguru ubona guhengamye ukureba kumeze utya ntabwo ariko navutse nize kugenda ngendera imyaka itatu najyaga nicara kuri iri zi ngura nisanga byaragenze gutya iri zina rifite ukuntu rigendera ntubashe no kumenya ko ufite ikibazo narabiteruraga nkarigendera nk'umuniga mwumva nduzuye mwumva ndi wese mwumva ndi imyoto mwumva nduzuye rekota ya sayidi bi nta muntu wigeze umbwira kogosha derede umunsi mwuka wera wasanze niwo munsi nakuyeho derede turi ku ijambo rivuga ngo hanyuma y'ikidendezi hanyuma y'ibyo bihe hanyuma y'ubwo buzima hari imbaraga z'imana zagukurayo hari imbaraga zagutereza zakwikoreza uburiri bwawe ukagenda kubera ko hari imbaraga zima kubera ko hari ugukora kw'imana praise the lord uyu munsi imana irambwira ngo mwana wanjye nunyubahisha nzakubakira urugo umuntu wese azajya areba akarugiraho komenti urugo umuntu wese azajya areba akavuga ati uyu ni umwana yamwubakiye uyu munsi ugeze iwanjye wabona ibihamya by'imana n'imirimo y'imana uyu munsi unyitegereje wabona imana yarampinduriye amateka ntabwo uzigera icyuba isi ishaka kuba cyo uzaba icyo imana ishaka kuba enekota ya sansi gusonza no kurya ugahaga biraturana neko pasi inimo perime na teredefuzo perime na porovizwari biraturana no kuba wayibura biraturana ku irembo tivi hari ibintu imana yakoreye hari abantu bagiye kubahohokera hari abantu bagiye kubacirira hari abantu bagiye kubazahukira rekota ya za idibi
wajyeze murayibagirwa igihe wari muri Afurika ubuzima wari ubayemo Imana urayitera umugongo wibagirwa ko wazize imihigo none uyu munsi urasinziriye urimo urarya ifiriti ukarya za gray beefo ukarya za fromage ukumva wagezeyo urukandi ukumva wagezeyo ariko ibyo byose Imana izabikwishyuza ku munsi mubi garukira aho ngaho mwene data bana n'Imana kuko uri umukozi w'umuhanga mu ijuru Imana ishobora byose maze kubona nta muntu wizeye Imana wigeze ukorwa n'isoni Imana ni umukozi w'umuhanga kadusenga n'Imana ntabwo nzi ikidendezo utunze imbere icyo ari cyo ushaka no kubirondora cyane ariko Yesu arakizi ntabwo nzi igihe umaranye amarira ntabwo nzi igihe umaranye urugumba ntabwo nzi icyo urugo rwawe rwatangiye gusenyukira ntabwo nzi igihe watangiye kwinjira mu ntambara z'urugo rwawe ntabwo nzi abana bawe bageze bakunanira ntabwo nzi urumogi bamukarirwo nta nubwo nzi aho bari imyaka barunyweye ariko njyewe narunyweye kinini kubera ko nari nzi ko nta buzima buzima bubaho ariko Imana inkurayo iyafashe amaboko yo kunkurayo nawe ufite gukura yabaho mu ijuru hari Imana kadusenga Imana ndagushimiye mwami Imana ndaguhimbaje kuko uri umukozi w'umuhanga ndagusabye ngo umuntu wese wumvishe ijambo ryawe yaba ari umupagani umwereza guhinduka yaba akijijwe umwereza guhiko gukomeza ubuntu bwawe urwaye kanseri umukize urwaye umutima umurokore ufite ikibazo kimuremereye umugirira ibambe kandi izina ryawe riganze kuri we ubuntu bwawe n'imbaraga zawe ziganze Mana wari ubuze amahoro n'umutima umuha amahoro wari urwari mu bitaro yumvira ijambo umukize izina ryawe rikomeze kubana nabo kubw'imbaraga za mu izina rya Yesu amen ushatse kudukurikira wadukurikira kuri Nihinduka TV mfite YouTube channel yitwa Nihinduka TV wakora live wakora subscribe like na comment telefone yanjye ni 0787 5633399 ukeneye ku inama ukeneye gusengerwa Imana guhe umugisha kandi kugira neza may God bless you we love you so much agira amavuta kwa nyiramategeko Costas icanire iri n'umunyu wonyine nibutse igihe twabaga mu nzu imvura yagwe tukaba twiteguye ibase n'ishaga yo kudaha amazi kugira ngo tubone aho turyama ndibutse mu myaka itatu maze kuva nava mu nda mama ndyamye kuri matera nibutse ukuntu Imana igira neza usigayo umaze igihe warumvise warigumuye ku mana urigumura ku mana ntacyo wayihinduraho wariye yitwa imana itanara yitwa imana wambaye yitwa imana utanambaye yitwa ijuru yitwa imana isumba byose ntacyihindura mu mana bwayo muri aya mabaraza hari ibimuga hari ibipfamatwi hari ihimumyi hari ibirema hari ibinyunyuse ntabwo nzi urwara urwaye ariyo ntabwo nzi urwara igihe uyimaranye birashoboka kuba ari kanseri birashoboka kuba ari asima birashoboka kuba ari diyabete ariko irambwiye ngo izo nyama zakuryaga aya magufwa yakuryaga acira umuti mu izina rya Yesu acira gukizwa n'Imana mu izina rya Yesu acira ubuzima mu izina rya Yesu kuri Rembo TV wabonekeye kubohorwa kuri Rembo TV Imana irakuzuriye kuri Rembo TV Imana iguhereye umwana kuri Rembo wowe kurikira wizeye usengana umutima umenase utinye cyane igisa nacyo Imana izagukiza Imana izagukiza na undi muto kugirirwa neza n'Imana nukwanga icyaha na undi muto kugirirwa neza n'Imana nukuva mu bwibone abantu bahamagara bambara amajipo maremare uyu munsi bagenda bagabanya muzapfa abantu bahamagara batinya imana uyu munsi baraza ku gatoto bavuye gusambana baraza kuririmba bavuye kubesha no kuraguza baraza mu kabati mu mvangire bigiye kudasitara bigiye kumenyekana ku kwezi kwa munani Imana ikunumyeho mubwire ngo nutahinduka ujye guhura n'Imana ujye guhura n'Imana tosekele monadra bantu babitse ubuhanuzi bwuzuye shenda ntabwo imana yigeze inanirwa gukora ahubwo imitima y'abantu yananiwe guhindukira ntabwo imana yigeze lekota ya sayidi bini fosan lekota santa ya maya sayinimo lekota sasi de bofa ya sa lekota sendinimo kota sayinimo lekota santi di bini fosan
Dotasti kitanda idibi enesansi lekotasti idibi ni fosansi nimo Imana iri kuvugana n'abantu bayo ngo bahindukire Imana iri kubwira abantu ngo bongere basenga ubudasiba Imana iri kubwira abantu ngo bongere bagarukire inzira y'Uwiteka bigishoboka abiyirizaga bongere biyirize mube maso kuko umujura aje kwiba umurimbo aje kurimbura amwe mu mugarukira aho ngaho Tosta ala wasiki ne monedra Tosikita ala bini ni stansa idiniwa lekota saidimo Bagba menyere ima Mani likungira mwichi si jie chokurja chane Ni jie chokugaba nyibirijo mkonjera guseng Ichi nabgari jie chokurja mamoga sinzira Ni jie chokurju Eneta sire baimo Ni jie chokurjuka mukaba maso Kukwa kugeza umana rilanyina niyumve Na undi muti w'ubuzima n'ukwegera Imana. Na undi muti wo kubaho n'ukwegera Imana. Niba Imana yageze ku iki kidendezi ikabwira ikimuga ngo kikorere uburiri, nawe yabasha kukikoreza amaganya yawe. Yabasha kukikoreza agahinda kawe. Hanyuma y'ibyo bihutinzemo hari ibitwenge Imana yakuremera. Hari umunezero Imana yakuremera. Ntabwo nzi impamvu y'amagambo amanukiye kuri iyi televiziyo. Nagiye mbwiriza benshi atandukanye. Ariko Imana ivuganye nanjye. Irambwira ngo hoya mumaze kuyimenyera. Irambwira ati no abahanuzi bagiye kubona isano. Bavuga ngo Imana iravuze itavuze. N'abantu bagishaka kubwiriza uko Imana ibishaka. Arafata ijambo rimugira umusitari. Agasiga ibyo Imana imutegetse. Akabwiriza ibyo. Imana izabarasa. Zaburi yavuga ngo izabakubita ibikweto mu mutwe. Imana ni umukozi w'umuhanga. Imana irihagije. Imana ishoboye byose. Imana iratabara. Imana iraruhura wa mubyeyi we wari ufitanye na kumwana wawe. Fuka musenge mbonye Imana igukiriza umwana. Mbonye Imana igukiriza umukobwa wananiranye. Mbonye Imana igukiriza umuhungu wawe. Mbonye Imana yongera kugaruka mu buzima bwawe. Mbonye ari amateka Imana ihinduye. Urugo rwawe rwari rusenyutse rugeze ku musozo. Ariko mbonye ayo mara wari ufite urugo rwawe. Imana yongera kuyazana. Yongera gukomeza urugo rwawe. Yongera kurwubaka. Abadayimoni barakwinjiriye. Satani yarakwinjiriye. Urugo rwawe rurasenyutse. Ariko hari ubwiza bw'Imana bubonetse ku buzima bwawe. Wari ufite ikibazo cy'igifu cyarakuzengereje ariko mbonye ikiganza cy'ima Imana ikumenya ubwenge kukiza icyo gifu cyawe wari ufite enekosta umugongo wa